Ukigera kwangira umugenga Jean Marie Pierre ubanza kubwirwa amabwiriza ukiri hanze y'urugo ugakora isuku y'intoki ugakandagira mu muti ukambara imyenda yabugenewe mbere yo gusura ingurube bakanagufuhera imiti ku myenda waje wambaye kugira ngo hirindwe kuba wakwanduza indwara waba wavanye ahandi. Mu bworozi bwe harimo ibyiciro bitandukanye nka maternité, aho zicukira, aho zibyibuhira naho zikomeza kwitabwaho zitegereje kugurishwa. Atangiye adusobanurira uhereye ku cyana cyavutse. Hari gihe ashobora kuba harimo intoya, dutoya, utunini, ariko ubanza kuzirikiramo muri famiye yawe uko zavutse. Iyo ugira ngo bigende neza, ibyumweru wenda bibiri cyangwa icyumweru famiye yazo kugira ngo zidahita zirwara. Inyamaswa iyo zibonanye zitaziranye, icya mbere zikora ni ukurwara. Hanyuma rero tuzishyira hano kugira ngo tuzicutse. Nyuma y'ukwezi kumwe n'izi nizo zifite ukwezi zirepfa iyongereye ibyumweru. Aha zicukira zihamara hagati y'ukwezi kumwe n'igice n'amezi abiri, ubundi zikajyanwa mu cyiciro cyo kuzibyusha. Kuzibyibushya ni ukuvuga ngo utoranyamo izingana na sexe zimwe wenda ziri mu kigero kimwe, hanyuma ukazishyiramo. Aho hari masare ashobora kujya n'ingurube 30 muri sare, noneho maximum noneho zamara kujyamo ari ingurube zingana, noneho ukazikorera ibiryo byihariye. Zino zifite ibiryo byihariye byazo. Mu kubitegura hari ibyo ugomba kwibandaho, zirya ibiryo biro bikeya, dore byanditseho biro bitatu mu gitondo, bibiri saa sita, bitatu nimugoroba. Kuri buri imwe? Ubwo ni nk'inusu wenda ushize mu ntuza nka 0.7 gutyo kuri buri imwe par jour. Amagana amagana ni ukuvuga ngo ariko ni imvange ijyamo ahantu ifite konsantarasiyo ya proteyine na energi mubyumve, kandi idafitemo amafibure menshi. Proteyine, energi, fibure, murabizi njya kubaza ngo vitamine na proteyine bitandukanira he? Ariko proteyine ni ngombwa, n'ibyubaka umubiri. Vitamine tukavuga ngo wenda ibirinda indwara, ariko byose bikagira uko byunganirana. Noneho na energi, imbaraga zihagije, na minero za ngombwa. Ibi biryo ntabwo ugabura ibibonetse byose, kubera ko ingurube itanakenera ibiryo byinshi, kuko ikenera ibiryo birimo fibre nkeya, ubwatsi bukiri butoto kuruta ubwatsi bushaje, kuko bushobora kuyitera ikibazo. Arakomeza asobanura iby'ingurube zirya ndetse n'uburyo bwo kuzirinda. Bo ingurube urumva zirya ibintu bita ibinyampeke, rero na mbere ijanisha nini n'ibinyampeke by'ibanze ni ibigori n'ibikomokaho. Hari ibishishwa byabyo biva ku gukora kawunga cyangwa ifu y'ibigori, noneho hakaba ibigendanye n'umuceri bya sondori biriko nayita, n'ibindi by'ibinyampeke byabikomokaho biva ku ngano n'ifu yazo. Twabonye zifite isuku. Hanyuma hakaza n'ibindi bigendanye n'ibinyamisogwe cyangwa bifite proteyine, soya n'ibindi bikomokaho, n'amavitamine ndetse n'imyunyu. Hanyuma byabaye ngombwa ko ukoresha imiti itandukanye. Iriya ni imiti, hari ibyo tubasaba, hari uko umuntu yambaye wenda, uretse ko n'umuntu biramurinda buriya twinjiye mu bintu byinshi. Hari ibyo tubasaba kugira ngo umuntu yambare agiye kwinjira mu matungo. Hari imiti tugomba gukoresha kugira ngo indwara cyangwa aho yaba yanyuze afite mikorobe zamugiyeho cyangwa utundi dukoko dupfe cyangwa tuduproteje tutubuze kwinjira mu ifamu. Hanyuma rero tukagira imiti yo gukandagiramo kugira ngo abantu nibamara gukandagira hariya ibyaje mu nkweto bisigaraho, mbese tukagira imyambaro umuntu yambara kugira ngo aze mu ifamu nk'uko nanjye mubona nambaye. Ku bijyanye n'amasoko y'ingurube mu Rwanda avuga ko ahanini atari rinini, ahubwo agahamya ko isoko rye rinini riri mu baturanyi ba Congo. Ubworozi bw'ingurube ni ubworozi bushobora kugukiza mu buzima bwawe ndetse n'umuryango wawe. Aha ngaha twari turi ni mu karere ka Rwamagana. Ni ubworozi bukorerwa kuri hektari hafi igera kuri imwe n'igice, hakaba hari ingurube zigera ku 1,200. Muri ubu bworozi bw'ingurube hakorerwamo ibikorwa bigiye bitandukanye, ariko mbere na mbere kugira ngo worore neza ni uko ubanza kwita ku isuku ndetse n'uburyo ugaburira ingurube zawe. Twize byinshi mu buryo bujyanye no kugira ngo ube wakorora ingurube kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi ingurube yacururijweho. BTN TV
mu karere ka Rwamagana. Narimana na Jean Paul.